Ikintu cy'imyaka ni ikintu cyagiye kigarukaho cyane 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 ku muntu witwa super manager nagira ngo utumare impungenge koko yari yandikishije na gatwika arimo kwitwikira nyine kugira ngo abantu bamutere atanze ati super manager bimeze gute icyo kintu rero so reka dutangire neza hamaze kwiyandikisha abantu bangahe kugeza ubu ngubu abo duheruka ejo duheruka gucekinga nanu wajya muri 73 na bangahe yes harimo uwitwa VEDASTE umugabo wa president ikibazo cyereka tukigarukaho gato harya kuba mfite umugore kandi kwanye tuvuge nge big man mfite umugore ariko ndaje ndiyandikishije ariko umugore ntago twasezeranye naranabyaye mfite uburenganzira bwo kwiyandikisha muri Mr Rwanda byabyangwa twasabye ngo 4G ari naho hari naho nawamwiye hari ko none uko tuzahemba abatoye cyane muri bandi b'abamisi ariko none tuzahemba nabatoye ndivuga ngo umufana ashana kuzagira amahirwe yo kuba yakunguka so muri mango 4G mu bantu base batora bakoresha SMS nyinshi cyane nyinshi cyane batoye boje SMS nyinshi cyane so bazagira amahirwe yo guhabwa internet ini unlimited Nanyo musozo kuri cyo JP Rwanda ari kumeze neza cyane ugiye mushije se bya bitandukanye majye pumbya rwose zuba n'igihe zuba n'izereko umeze neza cyane imbere yanyu naho numukapu rwose wicaye neza tugiye kugana ibyishyanjye bitandukanye hari rushanwa mu mazi iminsi mwumva abenshi hari amakuru mudafiteho aruza guhamagara ese koko super manager ya mama je ese koko VEDASTE ya mama je ese koko gasani ya mama reye mama je bande bose usanga umuresa kubwira y'ikimbwira ajye kutubwira byishyanjye ibyo birambuye mutari muzi Nanjye hari uburyo nabikubwiye ko gasanga uburyo mbikubwiyemo wenda hari amakuru amwe namwe ntafite tujye gutangira tumwakira atubwire adusobanure neza uburyo iryo rushanwa riteye Mr Rwanda rwose n'ibinkundi hari na bamwe wenda biyandikishije ko barimo ndi bugene mpamagara kuri telefone yanjye kuko tukonfaminge niba ari byo bro ntangiye nkwakira amakuru yawe meze ute meze fresh biracamo neza cyane wowe nanjye meze neza biracamo Araciye iminsi irushanwa ryabatesheje umutwe ndakereka ubu ngubu rigeze mu mahina ubu ngubu navuga ko none ibintu bisa none nk'aho biri gutangira neza bisaba imbaraga zose n'ubushobozi bwari bwose dufite ubu ngubu so nuva ngo like twaratangije so no gupushinga rero so reka dutangire neza irushanwa rihagaze gute kano kanya ni iki kimaze gukorwa mu irushanwa abantu bagenda bakurikira amakuru yego kugeza ubu tumaze kugira andi baterankunga bagiye biyongera kuri babandi nkuko nababwiye nkunda kubivuga ku itangazamakuru byinshi yego iyo umbonye uyu munsi ndi kuvuga kuri irushanwa ejo ukongera ukambona so umva hari ikindi kintu kiyongereyeho yego ikindi kintu nk'abanyarwanda iyo umuntu yicaye hari agatekereza akanaliza ikintu kibaye ku nshuro ya mbere yego kikaba kimaze kugera kuri no rwego abantu bamaze kukimenyaho babona ko bitanga icyizere so irushanwa rero ubu ngaho rigeze uyu munsi dukoze iki kiganiro yego ku wa gatatu ni ikiganiro kirajyaho mu kanya n'ubundi yes. ku wa gatatu okay. yego ku wa gatatu ejo yego turafunga niyo deadline yo kuba yabiyandikisha ejo ku wa kabiri ejo ni ku wa kabiri okay ku wa gatatu ku wa gatatu sorry ku wa gatatu ejo ku wa gatatu turafunga imirongo yego. Yo kwiyandikisha no biyandikishiza so ruvango rero abantu bakifuza kwiyandikisha bari buze gukurikirana kino kiganiro kuri kuri TV yanyu biyandikisha bagire vuba bataracikanwa ngira ngo abantu benshi bare biyandikishe nanone bamaze kubibona mu bitangazamakuru twaraye tugiyemo ku mugoroba yego bumvaga basa nkaho ibyo bintu like batabyizera ariko batanye kubyizera ubwo babonye imodoka muri rompo yego babonye imodoka muri rompo abona abandi baterankunga biyongere babona imyihariko twaze mu irushanwa bitandukanye n'ibindi byaba byarabayeho mbere so hongeye yandikisha abandi yes cyane so reka dutangire neza hamaze kwiyandikisha abantu bangahe kugeza ubu ngubu abo duheruka ejo duheruka gucekinga nanu wajya muri 73 na bangahe yes so byara nadutunguye cyane ntabwo twumvaga ko muri iki gikorwa cyo gutora Mr u Rwanda abasore b'abanyarwanda bazabyitabira nkuko twabitekerezaga so bigaragaza ko rero hari icyizere abantu bumvishe bitandukanye n'iby'abantu bagiye bavuga ku mitwe y'inkuru zimwe na zimwe twagiye tubona bavuga bati se tugiye gushyigikira ubutinganyi se turabarwanya ese ni iki bituma abantu bagira
icyo nakwita gushidikanya. Yego. So twagerageje kubisobanura tubicishije mu kumbuga zacu zitandukanye ndetse twegera n'abanyarwanda dukoshe media houses zitandukanye, so abantu bumva irushanwa mu bundi buryo batabitekerezaga. Niyo mpamvu umubare wiyongereye, akaba ari nayo mpamvu hajemo ikindi kibazo nanone abantu baza batubaza ko amatariki yahindutse. Yego. Nuvuga ngo umubare twateganyaga wariyongereye, bibaye ko biyongera bidusa kwegeza nyuma amatariki kugira ngo tumitinga ya tubashe gusavinga abantu bose bifuje kuba bajya muri Mr. Rwanda. Yego. Yes. So akakanya ikigezweho nuko mumaze kwakira abantu 170. Nkeka ko mujye gutekereza gutangira kuri irushanwa ntago mwe expectingaga umubare w'abantu 170. Yes. Mwabyakiriye gute kubona irushanwa riraje bamwe batangiye kurirwanya? Ntago navuga ko ari kurirwanya, kutabyumva kimwe ntago ari n'ikibazo. Yes. Ariko mukabona yandikisha abantu 170. Mwabyakiriye gute? Byadushimishije cyane. Yego. Ikintu cyatumye bidushimisha nuko concept. Yego. Cyangwa imiterere y'irushanwa abantu baryumvishe. Yego. Irushanwa ryacu na gorya rigamije ikindi kintu usibye kuzamura umusore, umwana w'umusore, umwana w'umuhungu w'umunyarwanda ufite ubushobozi busha gusavinga igihugu mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ikindi abantu bumvishe kuri concept yacu y'irushanwa baje kubona ko irushanwa rishingiye ku muco. Yego. Umuco w'u Rwanda. Rigashingira no kucyerekeza igihugu cyacu kiri kujyamo. So barabyumva rero, ibyo bintu byadutunguye bidutera n'akanyabugabo cyo kuvuga ngo like imbaraga twatakaje tuzana ubudasa muri irushanwa byarumvikanye. Yes, byarumvikanye. Ntabwo byamwikanzemo ukuntu ukavuga se ni expectingaga 50. Yes. Byikubye afishuro 10 na zingahe ntabwo usibye natwe n'uwo ari wese wabyumva byamukanga. Irushanwa ribaye ku nshuro ya mbere. Yego. Ikindi ritagetinze groupe y'abantu badakunze kwigaragaza cyane. Yego. Kuko umuntu akubaje ubwiza bw'umuhungu se wavuga uwe. Nta bavuga amafaranga ubundi. Abantu bose y'umugabo turi mwiza bavuga ati ni amafaranga. Bavuga amafaranga. Yego. Ariko twe ubwo bwiza bw'umuhungu nk'uko nababwiye ntabwo tujye gushaka ubwiza bw'umuhungu. Yego. Oya. Nta bwiza bw'umusore w'umunyarwanda bubaho. Yego. Ariko tugiye ku gice cy'abakobwa mu muco tubona ubwiza bw'abakobwa. Yego. Hari uburyo bugaragazwa. Yes, nyaminga uko ateye ni iki mu muco. Mu bahungu rero ubwiza bw'umuhungu bugaragarira mu ki? Mu bikorwa by'indashyikirwa. Yego. Yes, ibikorwa by'indashyikirwa nibyo twe tuje kureba. Ni nayo mpamvu cyane twahisemo kubezinga ku muco. Yego. Tubadutse uyu musore uzatorwa azasavinga cyangwa azitangira igihugu n'igihe byaba ngombwa kukimena amaraso yakimenera koko. Yego. So nibyo bintu twe dufokazinzeho. Hari abasore benshi rero bafite iryo shyaka nanone bagende tugenda kuri slogan yacu nkuko twabibabwiye iri mu magambo atatu harimo brave culture and brave na brain brave and culture. Yeah. There's no beauty cyangwa there's no handsomeness. Ibyo bintu rero abasore bafite muri iki gihugu n'ibintu leta yagerageje gukora benshi barabyujuje. So none ni urubuga rwa rwo guhangana rero rwo kurushanwa kugira muri bandi beza dutoranyemo abeza cyane. Yego. Yes. So amazina y'abantu bayandikisha ndakeka muhitamo yabona. Yes, turayabona. Muhitamo yabona muri make. Yes. Ni nk'abahe bantu bazwi ku buryo wamuvuga n'undi muntu akamumenya mumaze kubona biyandikishije? Icyo kibazo nacyo ni ikibazo abantu benshi bakunze kugenda babaza ariko twe nk'abategura irushanwa twahisemo gukipinga privacy y'abantu. Of course abantu bazajya public. Yego. Ariko bazajya kuri public ni bake muri bo ntabwo ari bose bazajya kuri public. Yego. So duhitamo gukipinga privacy z'abantu kugira ngo abazakomeza bagire amahirwe yo gukomeza aho bazagaragara muri public. Ariko biyandikisha n'abifuza kujyamo twifuje kubigira amabanga yabo. Yego. Nk'uwo bitangaje nk'uwagiye ngo ku mbuga z'akahita avuga ati ngende ndabyemeye koko nibyo byaba. Yes, uwo ngo wabitangaje abitangaza ku giti cye. Yego. Kuko ni uburenganzira bwe. Ashobora kubivuga ari byo cyangwa akabivuga wenda bitanari byo ku nyungu ze runaka. Ku nyungu ze runaka. Yego. So twebwe rero twe ntabwo dutangaza abantu kuvuga ngo kanaka yiyandikishije cyangwa kanaka ntiyiyandikishije. So deba yagize ahantu hose abantu baravuga kuri super manager. Harya kugira ngo umuntu ajyemo agomba kuba yujuje iki? Hari iby'ingenzi twashyizeho binagaragara no ku mbuga zacu kuri www.mrrwanda.rw. Harimo kuba ari umunyarwanda. Yego.
harimo kuba afite icyangombwa cy'ubudakemwa yego harimo kuba atarakatiwe n'inkiko harimo kuba yuje imyaka gora kuri 18 kugeza kuri 30 yes harimo kuba atarasezanye imbere y'amategeko so n'izindi zigenda zisaba abantu bari bugende bibonera ariko nibyekana ko ari umunyarwanda cyangwa umuntu koko ibyo bintu arabimerita eh cyangwa arabikwiye so icy'imyaka rero nicyo cyagiye kigarwaho cyane umuntu mpamagaye ntagiciyemo imana ishimwe ikintu cy'imyaka ni ikintu cyagiye kigarwaho cyane ku muntu witwa super manager ntagira ngo umari impungenge koko yari yandikishije nagatwika arimo kwitwikira nyine kugira ngo abantu bamutere atanze ati super manager bimeze gute icyo kintu rero Nicyakintu cyo kuvuga ngo ukipinga secret y'abantu biyandikishije? Oya. Yego. Nago navuga ngo n'ukipinga secret y'abantu biyandikishije. Yego. Irushanwa difunguriwe umunyarwanda wese. Wumva wujuje ibisabwa. Yego. Uyu giye kwiyandikisha nago urubuga ugiye kwiyandikisha aho rukubaza ngo nyereka irangamuntu. Nyereka bya bindi. Oya. Aho bifite aho bizasabwa ari nakaka inama nyemuramaka so uvuga ngo urubuga rufungure kuri uri muntu wese so wakuyandikisha uko abishaka uwo ari we wese hanyuma arakanama nyemuramaka kazagenda ngo uyu muntu abyujuje aremerewe kuza yego yes okay. So kuba rya yandikishije cyangwa yandikishije n'uburenganzira bwe nkuko nundi wari wese yabikora ariko kanama nyemuramaka kazaba se uyu muntu arabyemerewe uwo ari we wese arabyemeye ko yakomeza so ese yujuje ibisabwa so rero kuvuga ngo kanaka yandikishije cyangwa kanaka yandikishije nibigira uwo bihungabanya mu irushanwa yego kalendari none imeze gute rero kalenda nkuko nabwiye ubu igikorwa gikurikiyeho nicyo gufunga urubuga kwiyandikisha yes but nituma umunsi tuzafunga urubuga kwa gatatu nibwo azasohoka itangazo ryerekana kalenda uko igiye gukurikirana noneho kuko urumva akenewe road show yego road show ari nabwo ku kibazo cyagaragayeho cyane abantu bakomeje kubaza se bizaba virtually cyangwa tuzajya kuri tele ni possibilities ebyizi shoboka bitewe nibihe turi yego so uyu munsi covid iraza ikiyongera uyu munsi kagabanyuka inzego z'ubuyobozi zigafunga bimwe zigafungura ibindi so urumva wowe nagushaka kwicanga ngo ubwe ngo tuzamanuka cyangwa tuzakoresha faco ibyo byose ni ibintu bizatangazwa bitewe n'igihe tugezemo ariko ni uburyo buri bushoboka kuba twamanuka tukabasanga kuri tele hagakurikizwa ingamba zose zo kwirinda covid harimo guhana intera gukaraba kuza wipimishije kuba warakingiwe ibintu nk'ibyo zose zigakurikiranwa ariko nanone bitavanya ko dukoresha na faco nabwo byakunda bitewe n'uko ibihe bizaba bimeze ikibazo se ku banyarwanda faco icyizere ubwo mwaba mugifite cyangwa kwa gukeka baranye ba baragira iki ntago urumva byo byaburamo oya hari uburyo bukurikizwa kandi burinzwe yego so nyeka ko aho igihugu cyacu kigeze no mu iterambere cyber crime nago igeze ku rwego tuvuga ngo tugiye kwibana ama video sibyo cyangwa ngo kanaka ngo yapostinze video ngo nibaye postinze video kuko dutanga n'ibisabwa bijyanye na video dukeneye quality yayo irabireshya gute amazina yawe izina gutaginzeho ni nayo mpamvu no kugira ngo tubasubize abazaba biyandikishije tuzakoresha bumwe mu buryo bworoshye bwose bashobora ku accessing aribwo bwa sms gukoresha sms so izo mpungenge ndumva tutakazigize izo mpungenge amarushanwa azajya acaye kuko niba ari umuntu w'inyabihu wiyandikishije agomba kuvuga ati wenda nta telefone afite yabyumvise kuri radio ahita atira telefone wenda arabyohereza yes naki wenda smartphone niyo mvuga yazajya yibona gute wenda avuga ati uyu munsi reka ndere nanjye niba bampisemo nibwo bwa buryo bwa sms ko ya telefone yakoresheje yego urumva ukoresha telefone uvuga ngo iyi telefone zabasha kuyaccessinga buri gihe so nago tuvuze ngo tureza email harundi ufite smartphone yeah batazabasha ku accessing your email cyangwa ariho nk'umuntu ucekinga email mu gihe kirekire runaka so twe tuzakoresha sms yego kuri ya nomero wiyandikishijeho niyo tuzakoresha tugusubiza yes n'uburyo bworoshye cyane ndakeka ko abanyarwanda 90% na kangahe kwijana bafite amatelefone ngendanwa hari ahantu se bizaca uravuga ku itangazamakuru yes bizaca kuri case 2 yego case 2 bizaba bicaho nkuko basanzwe kugira live cyangwa bizaba
Live niyo bazabona pre-selection na finale ariko gutora uko ama roadshow yagiye agenda afitwe igiye azajya agenwa na byo bazamenyesha bazamenyeshwa nimamara nitumara kubona aba selection tujye gutangira gukora amahirwe menshi no kujya kuri tele cyangwa no gukoresha uburyo bwa vacho byose birashoboka yego yes byose birako byose like navuga ko binganya possibilities so Nyekaka iyo batoye umuntu yandika wenda ni mu burasirazuba mu gihe wa Kigali mu majyepfo. Yes. Akarere kamaze kuvamo abahungu benshi nako intara ni iyi. Ubu ngubu tugereranyije muri 170 na arya na 50. Yes. Aho wenda ubona hamaze kuvaho benshi ni hehe mu intara. Ndumva ibyo ngibyo tutabitangaza ngabwo tuzabirebera ese ni yenara yabashe gutsindisha abantu benshi. Yego. Kuko buri ntara izagenda itanga abantu 15 ariho bazavamo bo babandi 20 bazajya muri mu mwiherero. Mu mwiherero akazavamo babandi 5 ba mbere na 3 ba mbere. So rero intara zose kuko mbivuze ibyo ngibyo byatuma bavuye mwavuga ngo he ari ukuntu wenda intara itabyumva neza n'icyo ya. Birafunguye ku Banyarwanda bose. Yes. So ku bihembo iriya modoka iparitse no mu no muri rompwe no rwose rahari no umuntu yishaka na ujya mu mujyara abone modoka nziza ya Serik iparitsemo. Yes. Garantie ya Mr Rwanda n'umwaka akahitavaho akahita hatorwa undi. Imodoka za yakwa cyangwa already yayitsindiye yabaye nyine ubwo byarangiye yayigurisha yajya yitundisha ibishyimbo cy'amasaka bimeze bite. Kwitsinda azatsinda burundu. Okay. Agire n'andi masezerano azamara igihe cy'umwaka. Yego. Igihe cy'umwaka harimo kuyamamarizaho nkuko twabyumvikanye n'umutangunga wacu mukuru Tom Transfers. Yego. Hanyuma nyuma y'uwo mwaka azafite nk'iyo manda ariyo manda ye. Yego. Mugihe tuzatora undi imodoka inundi zabariye ariko no icyo gihe azayagukana ijana ku ijana. Izahita ijya nyine mu maboko ye. Mu maboko ye. Okay, hari abantu bakekaga yuko ari ayifiteho garanti y'umwaka yongera akayisubiza oya icyo afiteho garanti y'umwaka ni na apartment yo kubamo yego yes so mu kanya gato uhoza utubwira ko ibyo koko ibi bihembo byiyongereye ni bihe bindi byagiye byongeramo so ibihembo bishashe ubu byiyongereho ari nabyabonetse na ejo hashize yego ni ibihembo by'umuterankunga wundi wa Mango 4G yego Mango 4G ari naho hari naho nawamwe hari ko noneho uko tuzahemba abatowe cyane muri bandi b'abamisi ariko none tuzahemba n'abatoye ndumva ngo umufana ashaka no kuzagira amahirwe yo kuba yakunguka so muri Mango 4G mu bantu baseye batora bakoresha SMS nyinshi cyane nyinshi cyane batoye boje SMS nyinshi cyane so bazagira amahirwe yo guhabwa internet ini unlimited mu gihe cy'amezi atatu umuntu watoye cyane ubunanye ni ntoya cyane bazahita bankubita yes batatu bunge bakongeze na telefone yitwa Akeza nanone ikora nka router ishaka gusavinga abantu 15 so like baze kujya ku rubuga rwacu baraza kugenda babireba byose ariko nuva ngo twe twasanyemo n'umwe ariko yuko tuzahemba aba mister ariko nanone n'abatoye cyane n'abagize uruhare rwo gushyikira aba mister nabo tuzabagenda ibihembo So muzahemba Mr Gusa cyangwa hari ibisonga ryo byita ibisonga kuri we ntabwo ari ibisonga abone ibyegera ibyegera ehe tuzahemba Mr n'ibyegera bye ndetse n'ubu ibihembo baracyakomeza byiyongera ku buryo n'abandi bose bizabageraho so nimba twatanye guhemba umufana so none wibaza ko wagiye muri Mr wabashe kujya muri bandi 20 azavira amahonga hose oya like biracyaza naga azavira amahonga so hari uburyo dusanzwe tumenyerewe bwa bootcamp nyuma ya press selection abantu bamaze gutora tuvuga azajya muri bootcamp bangahe mwateguye 20 bazajya mu kuryama muri hoteli bazajya baza gufasha abantu wenda babwira abahinga gutya cyangwa bakora ibiki gutya mu bipanze gute so ari schedule cyangwa gahunda igenga bihe izakurikizwa muri bootcamp ariko twe twifuje ko umwihariko waba muri Mr Rwanda yego bagomba kuzagira ibihe byo kwishima no kwigishwa no kumenyera ariko nanone bazagira igihe cyo kwigishwa kuva mu wa musore koko twifuza wa musore w'inarumikwa w'umwihanduza cumu koko ushobora no kuba yanajyana na serivisi aho igihugu cyo kurinda cyo kuba yanakirinda mu gihe bibaye ngombwa yego harimo kuzatozwa so niyo mpamvu twahisemo kubashyira mu kintu gisa nk'itorero yego kuko hasanzwe habaho itorero yego ariko muri rya torero niyo mpamvu havagamo muri rya torero hakavamo abahabwa imidari yego so rero twifuje gukora
twakoranye n'inzego zibishinzwe harimo inzego muzagira mutangarizwa ariko zizadufasha kugira ngo zutoze zitoze baba minister bacu bazavemo abanyarwanda kuko twifuza bujuje umuco ndetse bafite n'umwimerere wo kuba batanga services zabo ku gihugu ya nuko bootcamp izabiteye niba tari ibanga aho muteganya ko aka kanya no guteganya ntaga ari ukukwemeza aho mwateganya gishobora kubera ni hehe hari urwego rubishinzwe ruri kwadutegurira no bazamenyeshwa mu minsi iri imbere gusa icyo tuzi ko ibyo bazahabwa ni ibintu no bumenye buzabasha kubambutsa ubwabo mu buzima bwabo bwa buri munsi no kwafasha gukorera igihugu cyabo yes so aba urabese ko havutse ikibazo muje ku promoting ubutinganyi muje kugira iki muje nyine ni ibintu nawe urabizi so umurugifite mu mutwe yuko nta kindi kibazanye ari ukuba namwe mushobora kuba muri nabo none ngo muje kubishyigikira ko namwe muri bo ibyo ni ibiki bro umuntu ukibona muri iyo contest yego bigaragara ko afite imyumvire yatsimbaraye wadashaka kuvaho yego irushanwa rifunguriwe umusore wese w'umunyarwanda yego wumva ko yujuje ubunyarwanda no kuba ari umusore w'umunyarwanda nago ari irushanwa rije kureba icyo twita sexual orientation mu ndimi z'amahanga cyangwa ibijyanye na sinzi kuntu byita mu kinyarwanda nago tuje kureba sexual orientations z'abantu ahubwo tuje kureba umusore w'umunyarwanda ukuriye u Rwanda so abantu babyitanyije n'ubutinganyi ngwengo abasore ngo niki ni bavu muri mu marushanwa yacu hatajemo handsomeness cyangwa beauty tushaka ya brain brave and culture so sexual orientation anga yumvikana hehe ikindi na ituro bazajyamo like these are training umunyarwanda ku munyarwanda uhamye nago nago tujye gushaka like ngo sexual orientation zabo ni izi so umuntu ikibona mu buryo bw'ubutinga ino vanga ngo afite imyumvira atsimbarayeho akwiye no kureka ahubwo akaba yanadushyigikira kugira ngo nimba umwana w'umukobwa afite ibimushyigikira n'umwana w'umuhungu agire uburyo nawe azamurwa ba savinga igihugu mu buryo bumwe Miss Rwanda hamaze kwiyandikisha 350 mu bakubye kabiri na iri rushanwa karije rishyashye kahita ari booming mwe ntago urimo kubatera nk'akantu ko kuvuga ati byari byaratinze abasore bacu ni intore koko yego ni intore ahubwo bigaragara ko ari abantu twagiye tubibwira no mu nzego zizadufasha za leta wabibwira umuntu akatakubaza ubundi mwari mutegereje iki haburaga iki kuki mwatinze haburaga iki kuko ni amarushanwa asanzwe aba handi mu bihugu bitandukanye ndetse no mu minsi ishize twagiranye ibiganiro na n'abategura Miss Africa bo kuva muri Nigeria n'uwabaye Miss Africa uyu mwaka ushize nawe twagiranye ibiganiro nabo bategura iryo rushanwa ariko nabo bashingiye ku muco wabo yego natwe twifuza gutora umusore Mr. Rwanda dushingiye ku muco wacu kuko niyo identity yacu niyo logo niyo kashe idutandukanya n'undi wa handi so nago navuga ko twatandukiriye cyane cyane twaciye nk'amabere ni ibintu bisanzwe ahubwo kuko wa mugani dusa nk'aho twari twaratinze kandi hatari harabuze ubushobozi harababigerageje ntibabishobora wenda bitewe n'impamvu zabo runaka so twifuza rero kubizamura ibyo bintu bimenyekane ubusimba twatanze soka umwaka utaha tuzatange V8 nimba binashoboka tuzatange na hama yes so hari bamwe rero bamaze kwidekara banabishyira hanze baravuga ati ngiye nariyandikishije tu no mu bitangazamakuru byaranditswe harimo super manager nyine we already twakoranye n'ibiganiro nkabi ngavuga ati ndimo harimo uwitwa VEDASTE umugabo wa muka president ikibazo cyereka tukigarukaho gato harya kuba mfite umugore kano kwanyu tuvuge ngiye big man mfite umugore ariko ndaje ndiyandikishije ariko umugore ntabwo twasezeranye naranabyaye mfite uburenganzira bwo kwiyandikisha muri Mr. Rwanda byangombwa twasabye yego harimo irangamimerere byose bibamo so nagusajya kumbeshya umukuru w'umudugudu wawe yaguhaye icyemezo cyangwa n'izindi nzego zikwegereye yego okay ntago barabyara ntago barabyara niyo mpamvu twashyizeho ka kanama nyemuramaka gashinzwe kuzacukumbura kuko ibyo bintu kugira ngo rimwe tutazatangira irushanwa hakaza kujya umuntu uvuga ngo ariko kanaka ndamuzi ntabwo yujuje bya bindi so kanaka n'amanyemuramakare icyo gashinzwe ni icyo ngicyo gucukumbura
kumenya se uyu muntu arakwiriye kuba yujuje ibisabwa muri rishano kugira ngo akomeze. So nago nje ndi mu ndi bu mentioning ngo kanaka ngo kanaka yandikishije ngo ko nabivuze irushanwa rirafunguye ku banyarwanda bose. Yego. Wari yandikishije it's okay. Nabandi n'uyu munsi aje akomeza kwiyandikisha. Ariko araka namanyemera makazagwa se wowe ujuje bikomeza. Wowe n'ubyujuje mudushigikire. So niba hari nta kindi kintu wakongeraho twasoza. Nago narenga ngo tutashimye abaterankunga. Yego. Abaterankunga nabo ni abantu badufashije cyane dukwiye no kugarukaho cyane tukanabashimira. Kwisongaza Tom Transfers. Ya yatanze imodoka. Yes, yatanze imodoka ni company nziza kugeza ubu ngubu ibereye abanyarwanda. Ikora services zo gutanga ibinyabiziga ku gutumiza ikinyabiziga bakanakigurisha ku biciro byiza cyane. Hakaza kuba ananone anafite na services zo gukodesha amazu cyangwa gutanga apartment y'abantu bo kubamo ari nabyo minister azenjoyinga kugeza ubu. So niyo company kugeza ubu navuga iri gukora neza cyane ku banyarwanda bose. Ahakaza na Mango 4G. Yego. Imwe muri company nziza zitanga ibijyanye n'imiyoboro ya internet ku giciro cyiza kugeza ubu abanyarwanda bamaze kuyoboka Mango 4G. Ahakaza Ateka Garage, imwe mu magaraje meza cyane ubu ngubu ari gukora ibinyabiziga ku rwego rwa standard mpuzamahanga. Byanda abanyarwanda bajyanaga mu modoka yabo hanze ubu byaje hano mu Rwanda. Akaza rwa Malek. Yes, rwa Malek. Iyo ni NGO abantu benshi batamenyereye, ariko ni NGO irebereye inyungu z'umugabo. Ese buryo? Yes, irebereye inyungu z'umugabo. Hamwe abagabo bajyanaga bagira ihohoterwa kava like na hantu abivuga naki na wankurikirana. Muri make ni impohoterwa nzajya muri rwa Malek. Muri rwa Malek. Irakuburanira ndetse ikagushakira n'abavoka. Baka ikibazo cyawe kigakemuka uri umugabo. Ubwo inareba nibindi byose byanye n'ubuvuzi n'indwara z'abagabo ibintu bijyanye n'imyanya y'imyibarukiro ko nabyitse. So akaza 14 Barber. Imwe mu masaro meza ashizwe kogosha no gusuka abagore n'abasore. Muri iyo minsi muzamubona abasore bacu kuntu bazaba basa neza cyane. 14 Barber ni izaba biri inyuma. Hakaza Big Team ikora amavideo. Yes, ari nayo mwagiye mukora mwagiye mubona yakoze ari amavideo yamamaza anatwereka no kwirushanwa zagenda akaba ari nayo izaba ituri inyuma. Hakaza na Elise Brand. Umwe mu basore muri uyu mujyi wa Kigali ukora ibintu bijyanye na branding ku mipira, ku byapa, mu kwamamaza. So akaza na Berwa Today. Umwe nanone mu basore beza cyane bakiri batoya bashinze iduka ricuruza imyenda. Bandi bavuga ngo caguha barazikiye ngo nagwaze kubona imyenda ya kwalite, we arayizana ari mishyashya. Abasore bose bakambara bagasa neza. Nuzambika abasore bacu mu bijyanye muri kajo. Okay. Yes. Hanyuma hakaza namwe rero mwatwakiriye Big Man, turabashimira cyane ako mwaduha uyu mwanya. Bigaragaza ko namwe mukiri batuye muri abasore mushigikiye imishinga y'andi basore bagenzi banyu. Turabashimiye cyane. So genera ubutumwa ari abantu abiyandikishije n'abantu ba muri macye abafana. Twebwe abafana ni iki mwatubwira? So abafana nk'uko mwabyumvishe hari ibihembo bibateganyirijwe. Kuba uri umufana uranabihemberwa muri irushanwa. Kuba uri umufana mwiza Rubango kuba tuguhembera ibyishimo byawe. Yego. Ibyishimo byawe nibyo tuzaguhembera. So ngwino wishimire tuguhembe. Ushyigikira abanyarwanda bagiye guteza imbere igihugu tuguhembe. Ikindi nabwira abanyarwanda muri rusange cyangwa abaterankunga. Imiryango yacyafunguye. Yego. Urashaka kwamamaza? Ngwino ujye muri iki gikorwa. Ni igikorwa cyiza cyane n'uyu munsi cyatanye kuvugwa kije kuba kushura ya mbere. Kitaranaba. Yego. So mwumve rero cyabaye. So abashaka kwamamaza imiryango yafunguye, mwajya kuri website yacu, mukanatureba ndaza no gusiga namba yanjye. Okay, twa twibaje kwivuga nitwa Mugisha Innocent ngaba ndi umuvugizi. Ndi n'umujyanama. Yes, we manzi. Yeah, iyi company iri gutegura Mr. Rwanda. Okay. So ndaza gusiga namba yanjye ariko mwajya no kuri mbuga zacu nkoranyambaga ari www.mrrwanda.rw. Mukajya kuri Instagram nayo ya Mr. Rwanda. Hose muragenda mubonaho amakuru ya update azagenda aza kugira ngo mushe gukurikirana amarushanwa yacu y'abanyarwanda muri rusange. Okay bro, reka nkushimire cyane. Turabashimiye cyane. Kandi courage, kuko niba ari ikikorwa giteguye bwa mbere akaba bamaze kwiyandikisha abantu 750. Yes. Ejo mushobora kujya gufunga ninjoro bamaze kuba 900 cyangwa 1000. Nihagiye rwose umuntu turiya muri negative side ngo anatujudging ngo bino ntibyagenze neza nino twarakoze kandi ibyo twakoze biragaragara. Ahubwo kujya ngo tujudging ngwino tubwiye uti ngiye wahangana n'abantu nashiramo uwe musanzu kujya ngo ikintu kigende neza. Yes. Okay bro, reka nkushimire kandi courage. Nanjye ndabashimiye cyane. Sawa. Yes, murakoze cyane.